cumi n'icyenda haravuze ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho uko rimeze nk'itabaza rimurika hacuza umwijima rigakesha ijoro rikageza aho inyenyeri yo mu ruturuturu rizabandurira mu mitima yanyu amen isubiramo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimurika hacuza umwijima rigakesha ijoro rikageza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu amen turashimira imana kubwo uyu munsi nawo yaduhaye kugira ngo dusangire ijambo ry'imana twatangiranye ku wa mbere kandi ijambo turiho turimo dusangira riraboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 11 ku murongo wa 35 aravuga ngo witonde rero umucyo kurimo udahinduka umwijima ni ijambo riri ku mutima wanjye kandi riraremereye riravuga ngo nuko witonde rero umucyo kurimo udahinduka umwijima kandi impamvu bivuzwe gutyo urumva ko Yesu avuga aya magambo yayavugaga nk'ufite impungenge ati nuko witonde rero umucyo kurimo udahinduka umwijima twabonye inkomoko y'umucyo wacu kwa Kristo ariwe Imana yohereje kugira ngo aze mu isi amurikire abagenderaga mu mwijima ibyo ngibyo sindi bubigarukeho cyane ariko tuzi ko Yesaya yahanuye ngo abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi hanyuma asobanura neza iby'uwo mucyo ko babishimishije ibyishimo biruta ibyo mu isarura ry'amasaka hanyuma tuza kubona ko na Yohana yaje avuga uwo mucyo avuga uwo mucyo ariwe Kristo kandi Kristo nawe aje arabihamya aravuga ngo ni njye mucyo w'isi umuntu wese unkurikira sefa kwa Mungu ntabwo azagenda mu mwijima nato umuntu wese ukurikira Yesu ntazagenda mu mwijima nato ni nako tuvuye kuririmba muririmbyi yavuze ati naho natungurwa n'umwijima nkise buri buye mbaye ngenge nzabe nka Yakobo ndota ibyo mu ijuru ariko nkomeze nkwegere kuko ni nkomeza kukwegera umucyo uzaboneka Imana ishimwe hanyuma kandi twaje kubona ko uyu mucyo ari ubutunzi bukomeye kuko buduhishurira ubwami bw'Imana kandi ubwami bw'Imana twabonye ko bugereranywa n'izahabu zahishwe ngo umuntu waziguyeho akizibona umunezero umutera kuko ibyo yari afite byose hanyuma arangije ngo abone uwo murimo hirya yabyo kandi tubona ko iyo twakiriye uwo mucyo uduhindurira ubwoko tuva mu bwoko twabagamo tugahinduka ubwoko bw'Imana Bibiliya iravuga ngo mu bwoko bwatoranijwe abatambyi b'ubwami ishyanga ryera abantu Imana yarose ngo bamamaze ishimwe ryabahamagaye ubwo bwoko rero nta kindi kintu buhuriyeho haleluya n'uyu mucyo bakiriye uba muri bo urabahuza ukabaremamo abantu badasanzwe hanyuma rero uyu munsi turareba impamvu nkeya muri nyinshi zishobora gutuma umucyo ukurimo uhinduka umwijima ese kuko byashoboka ko umucyo uri mu muntu wahinduka umwijima yego cya mbere ni ukutita ku ijambo ry'Imana iyo umuntu atita ku ijambo ry'Imana umucyo umurimo uhinduka umwijima kandi mbona muri iki gihe abantu bita ku mateka y'igihe gihe kinyejana ukajya ubona umuntu arabwira undi ati ujye umenye igihe tugezemo ariko nubwo wamenye igihe tugezemo ujye ukimenya ugihuza n'iki ijambo ry'Imana ryavuze kuri icyo gihe kuko nta gihe na kimwe kitigeze kivugwaho n'ijambo ry'Imana Imana ishimwe cyane kuko dufite ubuhanuzi ijambo ryavuze ngo dufite ijambo ryahanu ubuhanuzi rero buvuga ibyabaye biriho n'ibizaba nta kintu gishya kiriho biranditswe neza Pawulo yabivuze kera aravuga ngo umenye ko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe bigize gute birushya kuba hari ibihe birushya nta gitangaza kirimo byavuzwe kera ko hazabaho ibihe birushya kandi avuga ibintu bizaba bibiranga cyambere yavuze ngo abantu bazaba bikunda nubona abantu bikunda ukabona umwana ntiyitaye kuri nyina ukabona umubyeyi ntiyitaye ku mwana nta gitangaza kirimo biranditswe ko abantu bazaba bageze gute bikunda
cyakabira vuga ati bazaba bakunda impiya nta gisha gihari rero nubona umuntu akunze amafaranga ku buryo yanakwica undi ntabwo ari bisha byaravuzwe kera dufite ijambo ryahanuwe mani dufashe cyane ni ibintu biriho byavuzwe kera avuga ati kandi bazaba birarira umuntu akora ibyaha ariko ashaka no kwerekana ko ari n'umuhanuzi icyarimwe neza ibyo akora aba ari igisambo ariko izina yita aba ari umuhanuzi kubera iki ni igihe cyo kwirarira nyine bazaba birarira bazaba bibona bazaba bakunda iby'isi ngo bazaba atarabera avuga ijambo rikomeye aravuga ngo bazaba bakunda ibibanezeza aho gukunda imana ni ukuvuga ngo imibereho yabo bazaba bavuga ibintu byo kubanezeza gusa baririmba indirimbo zo kubanezeza bakira ibibwiriza byo kubanezeza bakora imirimo ibanezeza aho gukunda imana ariko ikintu gikomeye nanone gikomeye kiraho ngo bazagumana ishusho yo kwera reka niyo kubijyamo bagumana ishusho ubareba ugire ngo nabera ariko nibajya mu mirimo bahakana imbaraga zo kwera Pawulo rero yahise avuga umwifato aravuga ati rero Timoteyo mbikubwiye bitaraba abazaba bameze batyo nta kindi kintu wabakorera ntuzifatanye nabo ntuzagendane nabo intambwe byiburi imwe uzabatera umugongo mana ishimwe mwanzuro rero ni uwo ngo ni ijambo ryarahanuwe iyo umuntu atita ku ijambo ry'Imana umucyo murimo ubumwijemo nasanze hari abantu benshi batitaye ku ijambo ry'Imana umucyo bahinduka n'umwijima ntabwo ndi buvuge benshi ariko reka mvuge bake mere kuri Salomo murambizi ko yari umwene Dawidi na Betisheba hanyuma agirirwa ubuntu bukomeye bwo gutoranywa kuba umwami wa Isiraheli murabizi ko n'igihe yajyaga yendaga kuzaba umwami witwa Adoniya ngo yari yimitse we wenyine aravuga ati jyewe mushakira abami abatambyi ashaka n'abahanuzi be ngo aragenda baramwimika ariko ngo byumvikanye witwa Natani asanga Dawidi aramubwira ati wibuke ijambo wavuze wibuke n'iki Imana yavuze ko uzasimbura ingoma yawe ntabwo ari Adoniya ahubwo ni Salomo akiriho amaze kwima ingoma rero ise aramuraga amubwira imbaraga zagendanye nawe ibyamuyoboye guhera atangiye ubwami kugeza ashaje Imana ikivuga ngo mfite Dawidi mwene Yesayi ufite umutima nishimira murumva Dawidi ntago yari yoroshye nawe yagiye agira intege nke ariko yazigize ariko akabana n'Imana Imana ishimwe cyane hanyuma aramubwira ati Salomo mwana wanjye uzamenya Imana ya so iyo yakoreraga azaba ariyo uzakorera kandi uzakomere amategeko ya ntuzayaci iburyo cyangwa ngo uyaci ibumoso uramenye ndakwihanangirije kugira ngo ubashe gukomera Imana nayo ibashe gukomeza ubwami nkuko yabisezeranye Salomo arabyumva yi mu bwami ingoma ye nyine iremera aba umwami hari n'abandi bantu yari yamubwiye agomba kuzahora yarabahoye arangije buri kindi kintu akora hirya yo kuburi kindi kintu akora aravuga ati rero wagana ya mana ya data ajya kuyibaza igikurikira ibi ngibi yowabo yapfuye byarangiye Shimeyi namuhoye byarangiye Barizirayi urubyaro rwe narwituye ibyo data yambwiye byarangiye none ndakurikiza iki umwijima wari imbere yabuze icyo akora ariko yari yarabwiye ko umucyo naraka Imana ngo aragenda ajya kukanunga karuta utundi ngo atambira ibitambi igihumbi ageze yarategereza Bibiliya iravuga ngo ari mu nzozi Imana iramusanga iramubwira ngo Salomo uransaba iki nka kiguha arayibwira tumva wagire neza data Dawidi umuvanye mu ntambo
umugira umwami wa Isiraheli none nanjye wangiriye ineza uma gusimbura ubwami bwa data ariko reka nkubwire uwiteka ntirariye sinzi iyo biva sinzi niyo bijya ubu ndeba ejo inama iteranye sinabona icyo nyibwira none ikintu ngusaba ni kimwe mu mutima ujijutse kugira ngo nzabashe gucira aba bantu imanza zitabera kandi abisiraheli ntago bwari ubwoko bworoshye bwari ubwoko imana izi ngo butagonda ijosi ndetse n'abantu batumva arangije rero ngo imana ngira nezerwa uwo munsi Salomo n'imana baranezeranywe ngira ngo Salomo ntago ndibuguhe ikintu usabye ndakiguhaye nzaguha umutima ujijutse nguhe n'ubutunzi nguhe yewe mu bami bose babayeho n'abazakurikiraho nawe uzigera hana nawe Salomo rero aragenda ariko nubwo asabye Imana ubwenge cyambera kwiriye kwitondera ni ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera nataryitaho umucyo uzamubana mwijima bicenga Imana iramusanga nijoro yamubwira ngo Salomo nugendera mu nzira zanjye nk'uko so Dawidi yagenje nzakomeza ubwami bwawe Imana ishimwe cyane hanyuma rero iminsi irahita Imana ibana b'Isiraheli mwe Egiputa yarabwiye ngo dore mugiye mu gihugu mugiye guhindura nimugire icyo mugomba kwitondera nimuzashaka abakobwa baho namwe ntimuzabashingire kugira ngo imitima yanyu itazoshwa mwarangiza mugakorera imana zabo ibyo imana yari ibizi ibivuga ibizi neza mwene data unyumva iyo utita ku ijambo ry'imana imana ibivuga ibizi neza ko ibyo bintu bishoboka kwigira umunyabwenge rero no kwihangira kundi gukiranuka ni ibintu byawe bwite ariko bizatuma umwijima ucura mu mutima wawe hirya rero y'umucyo Imana itanga ushingiye mu ijambo ry'Imana nta handi hantu hari umucyo Imana itugire neza Bibiliya iravuga ngo Salomo rero amaze gusa naho akomera atangira kubenguka abakobwa b'abanyamahanga ashaka abagore Bibiliya iravuga ngo ni igihumbi n'umwe abagore igihumbi ngo yari yarubakiye n'abandi ba 700 ngo bishoreke udashyizemo umukobwa wa Farao urumva abo bagore bose ariko umva impa umva ingaruka byamugiriye gice cya 11 cy'abami kitabo cya mbere cy'abami gice cya 11 uhereye ku murongo ndibwira nkuwa gatatu yaravuze ngo yari afite abagore b'ifura 700 n'abishoreke 300 nuko abagore be bamuyobya umutima kubera iki ntiyitaye ku ijambo ry'Imana mbere ubwo ataryitayeho rero bari bubishobore reka nkubwire ugenda ruto rutoya wibwira ko bitazakunda ariko uko iminsi ihita bigeraho bikemera Imana idufashe cyane abagore be bamuyobya umutima niko bibiri yivuze Salomo amaze gusaza abagore be bamutwara umutima agakurikira izindi mana bigatuma umutima we utagitunganira uwiteka imana ye nkuko wa se Dawidi wari umeze kuko Salomo yakurikiye Ashitaroti imana akazi y'Abasidoni na Milikomu ariyo kizira cy'Abamoni ko niko Salomo yakoze ibyangwa n'uwiteka ntiyayoboka uwiteka rwose nka se Dawidi bukeye Salomo yubakira Kemoshi ingoro ku musozi werekeye Yerusalemu Kemoshi yari ikigirwa yari ikizira cy'Abamowabu kandi iyindi ayubakira Moreki ikizira cy'Abamoni uko niko Salomo yakoreye abagore be bose b'abanyamahanga bakajya bosa imibavu bagatambira imana zabo Imana tugire neza Salomo azize iki ko yari umunyabwenge azize ko atitaye ku ijambo ry'Imana rero iyo umuntu atita ku ijambo ry'Imana umucyo wari umurimo umuhindukana umwijima cya kabiri ni ukwiringira abantu ukareka kwiringira Imana hanyuma ugashakisha ahandi hantu imbaraga zavu bene icyo gihe umucyo wari ukurimo uhinduka umwijima iyo dusomye inkuru z'umwami witwa Asa aboneka mu gitabo cya mbere cy'abami mu gice cya 15 no mu gitabo cyo ku ngoma
kibyo ku ngoma cy'akabiri mu gice cya 14 niho dusanga uyu mugabo witwa Asa. Asa yimye ingoma ashaka Imana. Asa ashaka Imana. Natangariye Asa ukuntu yakoze mu buryo bwo gushaka Imana ngo yimuye ibigirwamana uburyo bwose bushoboka kugera n'igihe ngo yirukanye nyina ku bwamikazi ku bugabe kazi kubera iki kubera ko ngo yazanye ikigirwamana Asa aragitema arangije ngo aramwirukana ku bwo gushaka Imana gusa. Reka mbabwire bene data, haleluya, haleluya. Nushaka Imana ntibisobanura kubura intambara. Gushaka Imana ntibisobanura kubutagira makuba. Oya, ibyo ni ubuzima busanzwe. Salomo rero ngo amaze gushaka Imana, Bibiliya iravuga ngo Zera w'Umunyetiyopiya aramutera. Ngo yari afite ingabo nyinshi, nyinshi. Hanyuma Asa ngo aratabara n'ingabo ze. Ageze yabona intambara ntazayibasha. Ndagira ngo mbwire abantu mwese munyumva mufite amakuba menshi musubize amaso inyuma murasanga hari ahantu Imana yabarengeye. Haleluya. Nusubize amaso inyuma urasanga hari ahantu Imana yakoze imirimo bene wanyu bari bananiwe. Urasanga hari ibintu Imana yakoze kandi wayitabaje. Asa ngo abona ingabo ajyanye nizo zerazanye abona ntashobora kuzishwi ntibikunda ngo arangije abwira Imana atumva rero Uwiteka nta wundi muvunyi uta uvuna abanyantege nke ku banyambaraga babateye keretse wowe Uwiteka. None turakwinginze kugira ngo udutabare udutabare kuko utadutabaye Zera yaduhitana. None udutabare Mani shimwe cyane. Haravuga ati iki gitero ureba duteye tugiteye mu izina ryawe. Nawe niwemere gutsindwa n'abantu. Iyo umuntu yashatse Imana intambara ze zibiza Imana. Haleluya. Haleluya. Niko byagendeke Yehoshafati. Imana yamubwiye ngo muri iyo ntambara ntuzirirwa urwana. Wowe uzagenda wireme inteko ubundi urebe gusa. Asa rero ngo avaze kuvuga atyo Imana imugabiza ingabo za Zera w'Umunyetiyopiya ngo arazirwanya arazitsinda. Nagira ngo nkwibutse ko nawe hari imisozi waminutse, hari intambara watsinze, hari ibyago warenze, hari amakuba Imana yakurengeje wayitaciye. Umutima wawe ntusubire inyuma ngo wongere kwiringira abantu. Amabako y'Imana aracyahari. Imana nishimwe cyane. Bibiliya ivuga ngo Asa amaze kunesha atabarutse. Rega dufite ijambo ryahanuwe. Atabarutse ngo haza uwitwa Azariya mwene Odede ngo aramusanganira. Nshimira Imana ivuga ibintu hari ibindi yabonye. Se muranyumva neza. Ubu niri ijambo rifite impamvu. Rifite impamvu. Rifite impamvu. Witonde mu cyukurimo ndahinduka umwishimo. Azariya ngo araza aramusanganira aramubwira ngo Uwiteka ari kumwe namwe, nimuba kumwe nawe, nimumushaka muzamubona, nimumuta nawe azagira gute? Azabata. Subiremo. Uwiteka ari kumwe namwe, nimuba kumwe nawe, nimumushaka muzamubona, nimumuta nawe azabata. Bivuze ngo namahitamo. Uwiteka arahari, numushaka uzamubona, ariko numwirengagiza kubera impamvu zawe bwite nawe azakwishura azaguta. Asa arakomera. Uwo munsi yabwiye n'Abisiraheli ababwira ko bakwiye gushaka Imana. Arabibabwira neza ati mushaka Imana. Arakomeza ariko ngo yajyaga agira umuntu witwa Basha mwene wabo umwami w'Abisiraheli ngo yajyaga amutera udutero shumu hato na hato ngo bakarwana, hato na hato ngo bakarwana. Basha birebye aravuga ati rero ibintu byo kujya mpora njya kurwana na Asa nta nubwo ndi bubikore. Ngo aragenda
ahagarara mu nzira igi Yerusalemu ahantu ngo abantu batwaraga amakoro kwa Asa bacaga Asa ngo arangije arahubaka inkingi aravuga ati ahashyira urukuta aravuga ati nibazongere kujyayo Asa umubino wakwibuka Uwiteka ngo yibuke imbaraga zamutabaye ngo yibuke imbaraga zamurengeye ngo ahubwo ahise ajya mu nzu y'Imana afata izahabu zari zihari afata iby'igiciro byose ngo byari mu nzu y'Imana ngo arabiterura ngo abiha abagaragube atangira kujya kwa Benihadadi umwami w'i Siriya ngo aragenda agezeyo ngo aramubwira tumva ibuka ko twabanye data na so barabanye mbega umubano kandi Bibiliya ivuga ko ubwoko bwa Isiraheli nta mubano bwagiranaga n'andi mahanga nawe ntibyakundaga kubagiraga ibigirwamana abandi bakagira Uwiteka kandi Uwiteka akanga ibigirwamana umuntu utatumira mu birori mwabana muto ntibyakundaga rero aravuga ati rero wibuke ko ubwo yamushyiriye ruswa aravuga ati wibuke ko rwose hagati yanjye nawe dufitanye umubano mwiza ko niko wakunda abantu bajya bihonga bahuye n'amakuba menshi ugahura n'ibyago birasanzwe warangiza ugatangira guhindukira hirya no hino oya amaboko y'Imana ntagaraba amagufi witonde umucyukurimo dahinduka mwijima Bibiliya iravuga ngo iki yavuga ngo Benihadadi amaze kubona ibyo ngibyo yemera kureka isezerano yari afite na Basha ngo arangije arahaguruka aramutera amaze kumutera Bibiliya iravuga ngo ibyo birarangira nyine birangira bityo Basha adakomeje kubaka Asa ngo aragenda afata ibyo Basha yubakishaga arabitwara yibwira kubwa Imana yanezerewe kubera ko bicemutse kumbi ntamenya ko Imana imutaye habaye ibibazo Asa arangije iyo umuntu mwijima waje rero agira ibintu bimuranga n'abagishaka bamuhugura n'abagishaka bamubwira bati nyamara warukuye guhinduka n'abagekada ahubwo ahita abona ko hari ibindi bintu bagendereye ko bakabya cyane ko batazi ikinyejana ko ari abantu bigize abakiranutsi oya hari umurongo ngenderwaho ari umurongo ngenderwaho Imana itugire neza hanyuma rero ngo hahita haza umuhanuzi witwaga Hanani umurongo wa 7 igice cya 16 gitabo n'ibyo ku ngoma cya 2 ngo muri icyo gihe Hanani bamenya araza asanga umwami Asa umwami wawe asanga Asa umwami w'Abayuda aramubwira ati kuko wiringiye umwami w'i Siriya ntiwiringira Uwiteka Imana yawe nicyo kizatuma ingabo z'umwami w'i Siriya zigukira muri video jambo kuno rikomeye murabyumva reka ndisubiremo kugira ngo muryumve ubundi ingabo z'umwami w'i Siriya zari munsi y'amaboko ya Asa ariko akimara kuziringira Imana imukuraho igitigiro abangwa kuko wabiringiye ngukuyeho igitinyiro bizatuma izo ngabo noneho zigukira ntabwo uzongera kuzishobora zizaziguhabura zizagutera ubwoba Imana itugire neza aramwibutsa umurongo w'8 aramubwira ngo mbese Abanyetiyopiya n'Abarubimu nibari ingabo nyinshi bikabije bafite amagare n'abayagenderaho n'amafarashi byinshi cyane ariko kuko wiringiye Uwiteka arabagukiza Imana ishimwe cyane kandi amaso y'Uwiteka ahuta kureba isi yose impande zose kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko wo kurengera abafite imitima imutunganiye mu byo wakoze ibyo wabibaye mu mupfu uhereye none uzajya ubona intambara maze asahera ko arakarira abamenya amushyira mu nzu y'imbohe amurakariye kuri iryo jambo muri icyo gihe Asa yarenganyaga abantu bamwe namwumve Asa azize iki kwiringira abantu yimuye Uwiteka
amaze kumwimura atangira none no kwiringira abantu. Muri uwo kwiringira abantu rero bitumye ibyo yatsindaga bimurusha imbaraga. Hanyuma noneho ararenganya bamubwira ko yakoze amakosa. Urwasa yapfuye rero nukomeza gusoma uzasanga ngo yararwaye ibirenge, amaze kurwara ibirenge ngo arabyimba, nabwo ntiyiringira Uwiteka kubera ko ngo yayiringiye abantu ngo ajya mu bavuzi b'abantu, ntiyiringira Uwiteka hanyuma arangira apfuye yishwe n'ibyo birenge kuko atiringiye Uwiteka. Nuko rero wirinde umucyo ukurimo udahinduka iki mwijima. Nsoza nagira ngo nguhendahende ube maso. Ikindi kintu gituma umucyo uhinduka umwijima ni ukwivanga. Kwivanga kandi usanga umukristo arivanga ahantu hose, mbese arivanga, ntagira kirazira. Kambivuge gutyo kajyabaho nta kirazira, abazigira akagira ngo barakabya. Uretse ko nasanze iby'ikirokore iyo udakabije kikunanira vuba, ubundi mu kirokore barakabya. Se mwari mubizi buryo n'umusinzi utazazireka vuba na warakabya. Rero iyo udakabije bikunanira vuba. Abisirayeli bava mu Isirayeli bava mu Egiputa ngo bageze mu kibaya cy'Imowabu, babanaga n'Imana ku buryo abantu bose babaga babizi ko Imana iri kumwe nabo. Baramureba bakamutinya, nubwo batabimwereka cyane ariko baramutinya. Kubera ko reka mbabwire, abakiranutsi bagenda n'imbaraga z'ibitagaragara, kandi uzirewe ugira ngo zishobora ibintu byinshi. Ntabwo nabona ukuntu mbibabwira, ariko zirahari. Kandi uyu wareba ubona ntazo wababonaho, ubona mu bifatika nta bintu bashingiraho bigaragara. Ariko ibyo bintu ubona bitagaragara ni imbaraga zihindura ibigaragara ubusa. Hanyuma barakingwa aravuga ati ibyo aribyo byose abantu wabavuma, umuvumo wabafata ukabamfasha. Hanyuma rero hari umugabo wari uzwi ko ari umuhanuzi witwaga Balamu. Balamu rero arangije nawe bamuha ruswa. Nusoma uzasanga baragiye bamuzanira ibiguzi byinshi. Ruswa bwa mbere ngo barabizana ngo akajya ababwira atoya, reka mbaze Imana. Imana iti ntujyane n'abo bantu, abo bantu ni babi, ntujyane nabo. Bariya kandi bugiye kuvuma, ntabwo bishoboka, ntibavumika, ni ubwoko butura ukwabwo. Haleluya. N'abantu kera byararangiye bahawe umugisha, wikwirirwa wiruca rero hejuru y'umugisha nta muvumo ujyayo. Byanze ngo yongera kwinginga Imana ngo baramureka aragenda. Indogobe ye itangirwa na marayika ariko aranga aragenda. Agezeyo rero batangira kumubwira bati rero ngaho bavuma ngo yajya bitegereza akabaha umugisha. Ariko umugisha yabahaga hari ibintu yashingiragaho. Yaravugaga ngo dore buriya bwoko, haleluya, n'ubwoko butuye ukwabwo, ntabwo buzabarwa mu mahanga. Akavuga ngo dore ndabitegereza neza, Imana yabarebye isanga nta bupfumu bubarimo, isanga nta gukiranirwa, isanga ntago basambana, isanga ntago biba, isanga sabibone. N'abantu bagendera mu mucyo, n'ahantu umuvumo wabafata. Imana ishimwe cyane. Kumba ariko Balamu we yamaze kwandura. Kubera iki? Kwifatanya n'abaraki byaramufashe kugeza igihe yandura. Ibiguzi bamuhaga byaramufashe kugeza igihe yumva kubireka bibaye ikibazo. Aravuga ati byanga bikunda, bibe mu mwuka ndayakorera, bibe no mu mubiri ndayakorera, ariko byanga bikunda ibiguzi ndabibona. Bibiliya iratubwira ngo arangije icyo yakoze gikomeye kibi cyane, ngo arangije ashyira igisitaza imbere y'Abisirayeli. Icyo gisitaza rero ni inama yagiriye Baraki. Aravuga ati wowe nyamara nimutirinda umucyo ubarimo urahinduka umwijima. Nimutaba amaso umucyo ubarimo uraba umwijima.
yemwe abari fite umucyo nagira ngo mbibutse ko byashoboka ko wahinduka umwijima kubera iyo mpamvu rero sigaho witonde witonda hurara witonda hugenda witonda ibyo uvuga witonda ibyo ukora witonda ibyo urya witonda ibyo unywa witondera ibyo wambara kugira ngo umucyo kurimo udahinduka umwijima mane dufashe arabwira ati uzabatumire mu birori kandi ntuzabereke ko wigeze no gushaka kubavuma ahubwo uzababwire kare bene wanyu muhurira ku gisekuru cya kangahe sumva abantu bavuga ati reka twese turasenga ntabwo gusenga ari igisubizo cyerekana yuko uri umuntu ufite umucyo kuko umuntu wese asenga bitewe n'ikibazo afite burya umuntu wese asengishwa n'umubabaro we hanyuma sababwire uko ari bene wanyu ubibutse ko sekuruza wabo namwe mufite isano hanyuma mubatumire mu birori mubakiri hanyuma ariko muzabatega abakore bambaye ubusa nimurangiza mubajyane mu nzu z'ibigirwamana hirya yaho barya intonorano nibasambana uzamenya ko byemeye uko niko byagenze ntago umva ntago bongeye kubavuma kuko umuco wari ubarimo waruhindutse umwijima imana yohereje mugiga mugiga yonyine ngo iraza irabica ibicira iki ko bivanze n'abanyamahanga bagasengera mu nzu y'abayari bakarya intonorano bagasambana mucyo barimo uhinduka umwijima imana nibaho umugisha witonde rero umucyo kurimo udahinduka umwijima nagira ngo ndareke mwarimu yigire hafi atufashe gusenga imana witonde umucyo kurimo udahinduka umwijima imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen duhaguruke dusenge akiri hano duhaguruke dusenge tugiye gufata umwanya dusenge hanyuma nabaraza gusengera ibyifuzo mu kanya ariko dufata umwanya tuvuge ngo mwami udushoboze kwirinda ku ijambo ryo kwirinda ni imbuto y'umwuka kandi Imana igushoboze iguhe imbaraga aho utagomba guhagarara n'uwo hagarare aho utagomba kwinjira n'uwinjire aho utagomba gutinda n'ukatinde wumve umwuka cyane kugira ngo umucyo kurimo udahinduka umwijima dusenge ese hari umuntu Imana yaduhaye muri iteraniro utarakira Yesu ushaka kwakira Yesu azamura ikiganza tumusengere ibyo ni ibintu dukora kandi tuba tubikora tubwirijwe n'umwuka w'Imana kugira ngo ubaye uhari warukeneye guhita wakira Yesu wamwakira kuko Yesu agukunda kandi ashaka kuguha ubugingo ijambo ry'Imana rirahari waryumvise rifite imbaraga urahari ngo tugusengere zamuri ikiganza niba uhari ushaka kwakira Yesu cyangwa wari warataye Yesu ariko urashaka kugaruka urashaka kumwakira urabizi ko wamutaye ariko niba ushaka kongera kumwakira uzamuri ikiganza tugusengere urahari Yesu abahereza umugisha reka dufate umwanya dusenge Mana data wa twese uri mwijuru Imana se umwami wacu Yesu turagushimiye ku ijambo ryawe ari ryiza kandi baryandikishije kugira ngo mwami riduhugure ridufashe kugira ngo ritushire mu nzira nziza ikwiriye turagushimiye ubutumwa bwiza buri muri iki cyumweru urimo uratubwira ngo twirinde ngo mucyo uturimo udahinduka umwijima turabana b'umucyo ariko urimo uradutangira urimo uraduhagarika urimo uratuburira urimo uradukosora izina ryawe nirishimwe reka ijambo ryawe mwami uriherekeresha imbaraga nyinshi mu mutima w'umugaragu wawe no mu mutima w'umuja wawe kandi ibyo atakoze neza ijambo ryawe rimukosore ibyo yishe abikore neza uyu munsi imbaraga zawe nizize ubushobozi bwawe nibuze ubutware bwawe nibuze kugira ngo dukomeze tuba abana b'umucyo kugira ngo tugende tuyobowe n'ijambo icyubahiro ni kibi cyawe kandi izina ryawe nirihabwa icyubahiro duhe ubuntu bwinshi kandi duhe inyota nyinshi byo kwitondera ijambo ryawe uturinde uruvange mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo umucyo turimo udahinduka umwijima tugukomeye amashi twakiriye ijambo ryawe turaryakiriye kandi turaryakiriye rikomeze rikora ibitangaza mu mitima yacu kandi rikomeze ritangira ubwoko bwawe kugira ngo bakomeze babana b'umucyo tubisabye Imana mu izina rikomeye ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.
reka ubwire Yesu icyifuzo cyawe ufite ibikugoye n'ibikuremereye hanyuma umwigisha adusengere hanyuma umuyobozi nanone aze kudufasha indi mirimo mana turacyari imbere y'amaso yawe jambo ryawe niko rivuga ngo tukwikoreza amaganya yacu yose kandi ntitukagira ibyo twiganyira ahubwo ibyo dukena byose bimenywe n'Imana tubisengeye tubyingengera kandi dushima mu izina rya Yesu Hallelujah, hallelujah, hallelujah.